Ndabasuje mwese mwahisemo kurikira BTN kuri uyu mugoroba. Uyu ni umwanya w'amakuru agiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri uyu wa kane, umujinya wari wose kuri bamwe mu baturage bitabiriye urubanza rwa Zaina na bagenzi be bashinjwa gukata igitsina cya mugenzi wabo rwabereye umurenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge. Ubugome bwakomeza kwiyongera. Njyewe ikintu nasaba Leta y'u Rwanda, ku myaka yanjye mfite sindi mukuru, ariko ibyo mbona birambabaza nuko twabajya bazana umuntu wakoze icyaha ahantu aho ngaho yagikoreye, natwe tukamutera amabuye agapfa. Na bamwe mu baturage batuye umurenge wa Byumba mu karere ka Gicumbi barasaba ko Leta yakagombye kubishyura bitewe n'uko ngo abahawe isoko ryo gucukura ingarani bangije imyaka yabo. Buriya urabona se, urabona nk'umwaka ushize ibishyimbo byeze nabi, nta kintu dufite. Ubu se ibyari kuzaturengera ejo bundi urabona babitabatabye. Ubu se turatungwa n'iki ahubwo? Hanze y'u Rwanda, igihugu cya Afurika y'Epfo cyatangaje ko umuntu wa mbere muri icyo gihugu yasanganywe ubwoko bushya bwa coronavirus, akaba ari umugabo uherutse gusura igihugu cy'Ubutaliyani ari kumwe n'umugore we. Naho Perezida wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara kuri wa kane yatangaje ko hataziyamaza amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu Kwakira uyu mwaka. Reka mbahe ikaze makuru ku buryo burambuye. Ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda. Kuri uyu wa kane, umujinya wari wose kuri bamwe mu baturage bari bitabiriye urubanza rwa Zaina na bagenzi be bakurikiranyweho kuba barangije imyanya y'ibanga ya mugenzi wabo. Uru rukiko rukaba rwaje gusubikwa, rukaba rwaburanirwaga mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge. Rukaba rwaje gusubikwa bitewe n'uko bamwe muri aba batari bafite ababunganira mu mategeko. Nkurambuye na Ndahiro Banes Papi afatanyije na Remi Ngabo Nziza. Abahamye ngo babahane se n'amategeko, ubugome bwakomeza kwiyongera. Njyewe ikintu nasaba Leta y'u Rwanda, ku myaka yanjye mfite sindi mukuru, ariko ibyo mbona birambabaza nuko twabajya bazana umuntu wakoze icyaha ahantu aho ngaho yagikoreye, natwe tukamutera amabuye agapfa. Iburanisha ryatangiye ahagana saa yine na minota 15 bishyira saa 5 z'amanywa aho mu cyumba cy'iburanisha kuri Maison de Jeune, yaba mu cyumba cyari kirimo kuberamo rino buranisha ndetse no hanze yacyo. Umutekano wakajijwe kubera ko abaturage bariye karungu ngo kubera yuko aba baburanyi bakagombye kubatera amabuye ngo bitewe n'icyaha bakurikiranyweho cyo gukubita mugenzi wabo ndetse bakanamwangiza imyanya y'ibanga. Aba ni bamwe mu baturage bitabiriye iburanisha rya none. Abakire kandi ngema mbona ni gazeti ya Leta irimo irarengana. Dufite ibikorwa byinshi twagakwiye gukoresha aya mafaranga. Impungure barazigura, amasabune barayagura, buri kintu cyose barakigura. Bagakwiye no kujya babahana. Mana we, nge birandenze. Nta munyarwanda wese cyangwa se umuntu ufite ubumuntu wakwishimira igikorwa cyabaye, kuko ni igikorwa kitakagombye kuranga abanyarwanda, cyane cyane by'umwihariko aho bibubarije cyane abanyarwandakazi muri rusange. Ngira ngo rero nkanjye ndabyakiriye nabi, ntabwo byashimishije, kimwe n'abandi bose ntabwo byabashimishije. Bo bavuga yuko bapfaga umugabo, ndabyumva, ariko ntabwo nabihamye, kuko ngira ngo igisubizo twese tuzacyumva ku wa mbere, kuko ba nyir'ubwite ari bwo bazaburana. Ariko ukurikije uko abantu babivuga ko bapfa abagabo, kuko bibaye ari byo byaba ari akaga, byaba ari n'ishyano tugushije nk'abanyarwanda. Iburanisha ryatangiye habanje gusomwa imyirondoro y'abaregwa bakurikirana ndetse n'uyu mugabo umwe rukumbi ubarimo, uhamagawe umwe kuri umwe akajya ahaguruka yigira imbere kugira ngo yegere abacamanza ndetse n'abahagarariye iki cyumba cy'iburanisha. Mu baregwa bagaragaje imbogamizi z'uko ntababunganira bafite. Iburanisha ry'uwo munsi rirasubikwa, bikaba biteganyijwe ko rizasubukurwa ku wa mbere w'icyumweru gitaha. Nyuma y'iriburanisha ryasubitswe rya none, twegereye bamwe mu baryitabiriye bagira bati: ijyano njyewe namufata uriya mukobwa n'icy'urupfu njyewe, cyangwa na we bakamwishyura akabona ko amuteye urusembwa namuga azabona. Umva, birababaje, birababaje, birababaje. Urukiko rugiye rureba
kureba ko mugenzi wata baraje ndino kwishikanisha abamuzi bose nakiba bazangira ndamutse mpuye abari kundeba bose bazagira ute uva najyana cyurupfuye ngo ndikumusabira uko bababaza mugenzi wabo bazahanwe aha abana babi uko uko utakifata ngo witeme cyangwa wigire nabi ariko nawe ugirira mugenzi wawe imbabazi umva ndumva imbabazi ngezana nakizemo ubundi je nkurikije icyaha bakoze n'uburemere bw'uko bakivuga kuko muri twese nta wari uri kuri terengwa bibone ariko bivugwa n'abantu n'ibiyicarubozo bakoreye uriya mwana ari ryo ry'ukuri bagakwiye no gukatirwa burundu y'umwihari kuko uriya ni umutima wa kinyamaswa ntabwo ari umutima w'umuntu muzima wakora ibintu nkabiriye abo ngabo n'abanzi b'amahoro ni ukuvuga ngo ntago uwari wo mutima w'ikibazo leta no mubyeyi ntago nimba umuntu akoze icyaha ari ngombwa ngo yicwe nkuko abantu benshi bari mu kubivuga kimwe nkuko nanabibona nabyumvise no nko mu aho bakivuga ukuntu ibintu bigiye nk'abafite ababuranisha ibintu biri kuvugwa hanze n'ibirimo hano mu hano imbere mu ndani mu rubanza biratandukanye cyane biratandukanye sinzi nimba abaturage benshi bamaze kubibona urubanza uko tubifite hanze bakuvuga ngo ibiki n'ibiki biratandukanye harimo no kuvuga ngo bamwe nta ukuri nyamukuru turakomeye ikintu namaze kubona hanze bari kuvuga ngo bakase igitsina cy'uriya mukobwa wenda nta kuri babifitiye n'icyo kintu ndi kubona hano hano imbere icyo nabonye nicyo namaze kubona yuko ntago sinzi ukuntu navuga ntabwo urubanza rumba ziri kuvugwa hanze aricyo gihuye n'ibiri kuvugwa hano mu rutima Vuguzi Gasharire ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara yadutangarije impamvu y'uru rubanza no kuza kuruburanishiriza mu ruhame agira n'icyo asaba abaturage mu rwego rwo kwirinda amakimbirane ashobora guteza ibyaha nk'ibi iyi kese nk'uko yenda hari tuzabimenya mu gihe cy'urubanza nabwo tuzamenya ukuri kw'ibyabaye koko nuko aba bakobwa mwabonye harimo n'uriya muhungu ni abakobwa batandatu n'umuhungu umwe batumiye uriya mukobwa iwabo mu rugo hanyuma baza kumuhohotera ubwo ibindi ukuri tuzakumenya mu gihe cy'urubanza mbwiye ko ari mu rugo ariko akaba afite ikibazo cyo mu nda bigaragara ko afite ariho gukurikiranwa n'abaganga akaba ari nayo mpamvu atagaragaye mu rubanza ariko ndibaza ko uyu muri iki gihe ari mu rugo ari gukurikiranwa n'abaganga ari mu rugo ibyo dusaba urubyiruko abanyarwanda muri rusange ni uko umubiri w'umuntu nta muntu ukwiye kuwukoraho umubiri w'umuntu nta muntu ukwiye kwihanira niyo baba banafitanye n'ikibazo hari inzego zishinzwe gukemura ibibazo nk'ibyo ngibyo ntabwo umuntu akwiye kwihanira ntabwo umuntu akwiye kuwohotera mugenzi we nkibaza ko ubwo nibwo butumwa bw'ibanze ariko yenda hari ubundi butumwa tuzabuhabwa mu gihe kiburanishwa by'urubanza tumaze kumenya ukuri kuko byagenze koko abaregwa ni abakobwa batanu ndetse n'umuhungu umwe aho bakurikiranye icyaha cyo gukubita no gukomeretsa imyanya y'ibanga umwe mu bakobwa nyuma y'ibirori byari byateguwe n'umukobwa uvuga ko uyu mugenzi we wahohotewe ngo yari yamutwaye umugabo w'umunyamahanga ari nayo ntandaro y'ibi birori byari byateguwe bigamije kugira ngo uyu mukobwa abe yakurwa kuri iyi si ya rurema nk'uko bamwe babitangarije itangazamakuru ni inkuru yarimo Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valens Papi BTN TV mu mujyi wa Kigali Muyandi makuru twabateguriye abakorera muri koperative duterane inkunga ikora ibijyanye no gutwara imizigo bayijyana cyangwa se bayivana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baravuga ko kuba muri koperative yabo benshi muri bo bataragize amahirwe yo kwiga bikomeje kubabera imbogamizi uko ngo habatera inkunga imishinga mito badashobora kubafasha Jean François Regis Ndayisenga Koperative duterane inkunga ni koperative ikora umwuga w'ubwikorezi kuko ivana ibicuruzwa mu Rwanda ikabyambukana muri Congo cyangwa se ikabivana muri Congo ibizana mu Rwanda bamwe mu rubyiruko ruba muri iyi koperative ruvuga ko rumaze kwiteza imbere kuko kuva igihe bagereyemo hari icyahindutse mu buzima bwabo ibyo ni ukuvuga ngo nk'abantu dukorera hanga mu mupaka yamaki tukayabona n'umuntu wari inzererezi n'abajura bagenda baza bitewe n'uko ntabwo wagera aha ngaha muri aka kazi dukora muri duterane inkunga abantu basunika amagare bamugaye ngutahira gutya bigatuma n'umuntu ukora ibintu bijyanye n'ibintu bibi azanga akajya abona makeya basa agataha gutyo icyo byabashije kutugezaho ko twebwe nkatwe kuba wenda twakorera usanga wenda n'abana bacu batoya bari hasi yacu
kenshi na kenshi usanga benshi bamwe tubagurira amakayi cyase twa twabagurira nk'umwambaro kumva wenda cyase natwe ubwacu tukizigama igihe mazemo amezi abiri yonyine rwose nasanze ari ahantu nagiye neza kandi ntarayobye kubera ko honyine amezi abiri yonyine maze kubonamo n'intama mu rugo fata n'inama nyinshi z'uko twakwitwara mu buryo bwo kubahana gufashanya n'ibindi bindi kuko hari ibikorwa bimwe n'imwe dukora umuntu warwaye tukamusura kandi tukamusurisha agafaranga karimo gafatika umuntu wagize ubukwe ari umugabo cyangwa ari umugore tumuha amafaranga menshi kabisa kugira ngo yifashishe mu bukwe bwe cooperative kandi bimaze kongeza uko naje naho ngeze ubu ntaho bihuriye kandi ndumva umuga bwanjye wabubonye ariko nako nigeze saba ariko naraje baranyakira mvuye pfiyo mu giturage rero bituma banyakira bituma mva muri bwa bwigunge nabagame pfiyo bwo kutagera aho abandi bagenzi banjye bari kandi uziko iyo umuntu ari mu giturage usanga bamwita amazina sebanye ari ukumva rero ugahera mu bwigunge ariko kuva nahagera nabonye bagenzi banjye bituma niyakira bituma rero njya ku murongo ariko nkukijeho ngeze ubu byandinze kuba nasabiriza umvitaho nigesheje kuba mu bagize no koperative umubare munini ari abantu batize bavuga ko bikiri imbogamizi ikomeye kuri bo kuko inkunga zitangwa na BDF zidashobora kubageraho igihe batigeze bagira amahirwe yo kwiga icyo baheraho basaba yuko bagafashijwe ababishoboye bagasubira mu ishuri cyangwa se BDF nabikareba uko yabegera cyane ko bibombiye hamwe hano dufite imbogamizi nyinshi abenshi ijana ku ijana ahangaha nimba turabasunitse 300 ushobora gusanga abantu barimo nibura bazi nko gusoma ari nk'abantu nka veni cya 15 gutyo mu bantu 300 kumva ni ikibazo icyo dusaba nibura navuga ko wenda kuri babandi turwasa higa natwe nubwo turi bakuru twanakiga twafashwa mu buryo butandukanye tu umuntu utarize hari uburyo cyashobora gufashwamo ariko ubuzima bugakomeza hari imishinga bamwe bategura bakaba bagira inkuzanyo babona cyangwa se kuri abafashwa kugira ngo umuntu abone uko ajya kwiga rwose cyagira ubundi mushinga akora akora ubucuruzi runaka arebe n'ubundi ryo yagira kwiteza imbere arafatanyije na koperative dutera n'inkunga byarushaho kuba byiza cyane ahubwo dusaba nk'abayobozi nuko twebwe nk'urubyiruko rukora hano abenshi baba bararangije amashuri muri primaire abacya bakaba ari abantu barangije secondaire ugasanga ni bacya cyane noneho iyo ugiye nko muri BDF nk'urubyiruko natwe nk'abandi iyo tugiye gusaba nk'inkunga zituruka muri BDF aratubwira twebwe ntago tuzwi ngo kiretse ngo abafite imyuga bize runaka noneho twebwe tukaba dusanzwe dukora iki akazi ko gusunika abafite ubumuga dukorana nabo biduteza imbere bikaturihira n'abana ariko na leta araho BDF mbona bararebye uruhande rumwe ni ukuvuga ko umuntu utafite ikintu bize bamuteye ku ruhande ubwo twageragezaga kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ngo tumenye nimba ari cyo batekereza kugufasha uru rubyiruko rwagize igitekerezo cyo kwishyira hamwe ntibyadukundiye kuko inshuro zose twabahamagaye batigeze bitaba igihe bazagira icyo batangaza tukatuza bigaruka mu makuru yacu ataha ni inkuru ya Semigabo Janvier mu ijwi rya Jean-François Régis Ndayisenga dukomeje n'andi makuru twabateguriye bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Byumba ari mu karere ka Gicumbi barasaba ko leta yahabaha ingurane ngo bitewe n'uko habahawe isoko ryo kubaka cyangwa se gucukura ingarani muri aka gace bangije imyaka yabo Ndahiro Valence Papier iyi ni imwe mu mirima y'abaturage batuye mu kagari ka Kibali mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda aho bavuga ko batunguwe no kubona baza gucukuramo ingarani mu gihe muri iyi mirima yabo hari hahinzemo imyaka itandukanye nk'amasaka imyumbati ndetse n'ibijumba ku ruhande rw'abaturage bavuga ko abarimo gucukura zino ngarandi nta muntu barimo gushyiramo ngo kubera yuko barimo no kurandura imyaka yarigeje igihe cyo gusarurwa ngo ibe yabasha kubarengera ngo kandi ku kuba bashobora kwishyurwa nta cyizere bafite ngo kubera yuko aho bagerageje kubaza ibijyanye n'ubwishyu bw'imyaka yabo irimo kwangizwa muri buno buryo basubizwa muri aya magambo yeje yatubwiye ati mwihangane ntabwo zareka iriya ni iterambere ryanyu ntabwo tubyanze gutwanze ko imyaka yacu nibyo turi kubaza icyo kibazo akababaro k'imyaka ntabwo turi kuvuga ngo imirimo yacu bayangije ahubwo imyaka yangijwe niyo twagomba kurya ejo kuko ahubwo ubu tugiye kubora bwaki kubera ibiryo tugiye kubura imirimo yacu baciye imyoba babita amatarashi agabanya amazi ariko ikibazo dufite ni uko batatubwiye yuko bazaca imbere imyaka ntituyihinge none turi guhinga bari kwita bataba yose
nituravuga rero inzara iri imbere ntago tuzayikira nibyo niko kagahinda dufite ubu ngubwo rwose abanyamakuru turi kumwe hano barebere nk'intu dufite akabaro cyane ibijumba baratabatabye amasaka twatabye kandi twahinze mbere batubwira nyuma ko baza guca amatara imingoti iyo mingoti rero niduteye ikibazo rwose ntamwe buzitabizi utabwira ntago turi kurega abo turi kubaza akababaro kwacu k'inzara iri imbere batuye kubishaho gutuma amaterasi ari amaterasi yica soya duhinga dutambitse ku buryo bashyira itakaragura agatera ibiti ko ibyo bizamara imyaka itandatu bakagenda basibura imyumbati ntabwo dufite impungenge zo kuba baciye amaterasi ntabwo ikibazo n'imbuto zirimo zagomba kudutunga mu gihe kiri imbere noneho igihe kiri imbere rero hari inzara y'amakuba nta kindi turi gusaba turi kuvuga ntawe imyaka yawe yangijwe ni iyihe ifite agaciro k'amafaranga ngaho ugereranyije tuzanye imibare tugapima na dekametero nk'ubu ntabwo namenya ibintu byagomba kuzanamo kuko ntabwo napima metero z'ibintu byangijwe kuri zo batubwiye ko dupima metero tukazitanga ku kagari kuko negative arabizi ibyo baranduye ni amasaka ariko hari n'ibijumba nahinze ariko byo ntabwo bari babigeramo baratubwiye ngo bari gufata amazi none nawe kuyafata ahubwo nibwo ari kuba menshi nk'abatuye epfo bari kurira ngo amazi agiye kubasenyera iyi mirongoti iri gucibwa n'abandi twe bari kutubwira ngo ni abasirikare ariko turi kubona ari abaturage bari kuza bakirwa bakora batabataba imyaka icyifuzo cyacu ni uko bagira ikintu badushumbusha nk'iriya myaka yacu urayibona ukuntu yangijwe reba nk'hariya amasaka ukuntu yabaye reba ibi bijumba uko bimeze reba nk'hariya muwange urabona byose byatengutse buriya urabona se urabona nk'umwaka ushize ibishyimbo byeze nabi nta kintu dufite ubu se ibyari kuzaturengera ejo bundi urabona babitabatabye ubu se turatungwa n'ibiki ahubwo iki kibazo cyangwa izi mpungenge murimo kutugaragariza ubuyobozi mwarazibugaragarije twagiye kwa gitifu gitifu turamubwira akatubwira ati twebwe ntago ari twebwe turi kubikora biriya ati niba ari ingurane niba ari ati ni iterambere rya leta yashyizeho ati ingurane ntayo muzabona twaciye indinganire kandi zifata amazi kugira ngo bazisubiremo kandi harimo n'imyaka icyo gihe baba baduhe mu kiki kandi bakongera iyo ndinganire yaciwe bagahera ku mukingo bagasiga imetero imwe yo ku mukingo bakacukura umwoba kandi hepfo si mu wanjye none ibyo bintu bigutenguka bijya mwa kanaka ninjya gushaka itaka ryanjye umuntu wepfo ntabwo tuzatongana usibye kuba zino mbogamizi zigaragazwa na bano baturage bavuga ko bangirijwe imyaka zinagarukaho na Ndayisenga Jean Pierre umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kibali ari naho hagaragara umubare munini w'abaturage bavuga ko bononewe imyaka yabo ashimangira ko nabo babona ko bibangamye ngo ari nacyo cyatumye bakora raporo bakayohereza ku rwego rw'umurenge mu by'ukuri kuko ikibazo abaturage baragifite ni ahantu hari gucibwa amatarasi yikora ariko muri uko gucika amaterasi yikora mbere y'uko igikorwa gitangira habanje kuba inama yabo y'abaturage n'abatsindiye isoko ari b'inkeragutabara noneho bababwira ko iyo site igiye gucibwaho amaterasi yikora ariko bo babyumva ko ari uguca nyine bababwira ko ari imiringoti ifata amazi muri uko guca imiringoti rero nibwo hajye bavuga ko bazatara ibyatsi hakavaho amaterasi yikora bo bakumva ko bazaca imiringoti mu mikingo y'imirima yabo ntabwo bumva ko bazajya mu mirima hagati hateye imyaka noneho rero icyo kibazo abaturage bakitugejejeho tugerageza kwegera abo babishinzwe nk'ubuyobozi bw'akagari turabegera batugaragariza ko ngo ariko ngo niko tekinike zabo zibyerekana ngo icyitwa Theodorite niko kibyerekana ngo weho cyerekanye niba ari uguca mu murima bacamo ariko turababwira ati rero byiza mwari kuza wenda imyaka yavuyemo baratubwira ati nta kundi niko gahunda ya leta nyine turi kurwanya isuri kuko n'ubundi yangiza n'ubundi imirima yabo ni uburyo bwo kugira ngo bafate ubutaka bw'imirima yabo ariko urumva bari kubikora n'ubundi bangiza natwe biragaragara rwose ko hari kwangirika imyaka ibijumba amasaka biragaragara ko biri kwangirika ariko nuko batubwiye abaturage barafashwe iki ko bavuga ko bagiye kubakurura inzara irambye
cyo twebwe twakoze nk'ubuyobozi bw'akagari twakigaragarije umurenge tubikora raporo twandukura urutonde rw'abantu bamaze kwangirizwa turikikiriza umurenge ntekereza ko n'umurenge nawo zabishyikiriza karere ubwo karebwe cyakorwa baba babihagaritse cyangwa se bagategereza imyaka ikarinda ikamanzi kavamo ariko ko ikigaragara ko bari kwangiriza abaturage twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Byumba ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi kugira ngo tumenye icyo batekereza kuri aba baturage jose twagerageje kubavugisha kuri telefone zabo ngendanwa ntibabashije kuboneka yemwe n'ubutumwa bugufi twabandikiye ntibari bakamusubiza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ubwo bazagira icyo badutangariza kubyo bagiye gufasha aba baturage bavuga ko bagiye kwibasirwa n'inzara tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya chata ukurikije ibivugwa n'aba baturage bose bahuriza ku nyiti imwe iyo gusaba ko bakagombye guhabwa insimbura myaka irimo kwangizwa mu mirima yabo ngo naho ubundi bitabaye ibyo bazagira inzara ya karandi BTN TV mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valence Papi arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba mu nama yahuje inzego zitandukanye harimo n'urwego rw'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta mu ntara y'Iburasirazuba uturere twa Ngoma Kirehe na Kayonza twatunzwe urutoki ukuba hari imishinga twagiye dutangira ariko ntirangire imishinga bivuga ko yashowemo amafaranga agera kuri miliyari 6 y'amafaranga y'u Rwanda ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba buvuga ko butazigera bwihanganira ubari wese uzagerageza gukoresha nabi imari ya leta Yusufu ubona bagenda uturere twa Ngoma na Kirehe na Kayonza ni tumwe mu turere dutungura urutoki n'inzego zitandukanye harimo urwego rw'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta mu kuba hari imishinga migaruza uturere twagiye dutangira ariko ntirangire ibi umugenzuzi mukuru w'imari ya leta Ubadi ya Biraro ashimangira ko kuba iyi mishinga itararangiye ku nyungu z'umuturage bishobora kuba ari icyuho cya ruswa iyi mishinga yari kwire kuba yararangiye igihe runaka itararangiye ibyo bikaba biri mu marembera bivuga ngo umuturage ntabwo yagejejweho wa musaruro wari witezwe ariko bikaba bivuga ngo aho wenda ko imishinga itarangiye igihe yagomba kurangirira wenda ntibizavamo yuko azabura ubwo rero muzajya mukurikirana muvuge muti wenda koko byabaye uko yabuze uyu munsi turavuga ngo please nimugerageze aya mafaranga atazabura Sengiyumva Jean Damascene na Mampambano Siriyake Nyiridandi ni abayobozi b'uturere twa Ngoma na Kirehe bashinzwe iterambere ry'ubukungu muri aka karere ka Kirehe umushinga w'idamu niwo wagombaga gukorwa kugira ngo ufashe abahinzi kuhira imirima yabo mu bice bitandukanye by'umurenge wa Mahama naho mu karere ka Ngoma ni hoteli imaze igihe kinini itarangira gusa ngo hari icyizere cy'uko imishinga yose ishobora kurangira tageti yari ihari nuko abaturage bafite imirima hari abagombaga kuhira kugira ngo tugere kuri iyo product hari ibintu byinshi byakozwe hari ukubaka byonyine kubaka dige hari gushyira ibikorwa remezo bisanzwe amatiyo kubaka za rigore ibyo byose byarubatswe ariko ikibazo cyaje kubaho nuko amazi yagombaga kugera muri dige akarekurwa ajya kuhira niyatarabonetse bigaragaza ko inyigo hari ukuntu yibeshye amazi ntiyaboneka koko hotel imaze kuvuga kenshi imaze ku igihe imaze ariko buri hari n'ibindi mirimo itararangira irimo gusoza ya nyuma ariko bitavuze ko cyatumye idatangira gusa ubu turi mu biganiro n'umushoramari ugomba kuyikoresha turimo turafatanya n'inzego zindi ari RDB na ndetse na RPPA cyo gushinzwe gukurikirana imitangire y'amasoko ya leta tukaba twizeye yuko aho bigeze ubu ngubu turabona ko ibiganiro birimo kugenda neza kugira ngo tubone umushoramari uza kuyikoreramo tumaze kwakira abagaragaza ubushake bagera kuri bane ubyo tubona yuko tutisha amategeko n'ubundi turimo turakorana na RDB kugira ngo bizagende neza Guverineri w'intara y'Iburasirazuba Mufuruke Fred avuga ko batazigera bihanganira abakoresha nabo umutungo wa leta ngo kuko hari nabo usanga baba barawukoresheje nabi hari abashobora kuba babikora bakabikora ku bw'inyungu zabo abo ni abajura rero ingamba zihari nuko tutagomba kwihanganira uwo ari we wese ushobora kuba yanyereza umutungo wa leta nta kwihanganira uwo ari we wese ibyo ndabibabwira ko tutagomba kwihanganira uwo ari we wese ariko
ibyabaye nk'uko mwabivuze byo mu 2013 nabyo turacyabibazwa kuko ubuyobozi burasimburana nabwo amafaranga yagarujwe icyo gihe tugomba gukomeza gukurikirana tukanareba niba ari ikibazo abo bantu bagiye kuki batagomba kubibazwa bamwe barabibajijwe njyango mwagiye mubikurikira ariko amafaranga nabwo yagarujwe Iyi mishinga ivuga kutarangira mu turere twa Ngoma Kirehe na Kayonza ngo yashowe hagira kuri miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Yusuf ubona bagenda BTN mu ntara y'Iburasirazuba. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN. Nyuma y'inkuru twabagejejeho y'abaturage batuye ku Ruyenzi ahazwi nka Kamuhanda ni mu murenge barundaho mu karere ka Kamonyi bavuga ko babangamiwe no kuba hari amapoto yashyizwe mu muhanda rwagati. Kuri ubu ngubu ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu rege cyadutangarije ko impamvu ibi byakozwe ari uko hari mu baturage banze ko aya mapoto ashyirwa impande z'inzu yabo kandi ngo nta ngurane bahawe kandi rege kavuga ko ngurane yari yateganyije yo guha abo baturage nk'urambi na Celeste ntawurusha amaboko mu minsi mikishize nibwo twabagejejeho inkuru ya bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Ruyenzi hazwi nka Kamuhanda ni mu murenge wa Runda wa karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda n'abaturiye ku muhanda uri ruguru gatahoze isoko rya Kamuhanda ahantu hagaragara amapoto menshi ari mu muhanda rwagati ukagira ngo ntiyagabanye umuhanda mu bice bibiri aba baturage batandukanye icyo gihe badutangarizaga ko bibangamiye ari abahakorera abahagenda abahaturiye ndetse n'imodoka zihagenda nazo ngo ugasanga zibari ibibazo n'izapakururira imyaka n'icyo gikomeye cyane naye kandi ubwawe kugenda kwa n'amapoto imodoka kubisikana ni ikibazo hagose z'impamvu batabikora bayakuremo bayashyire ku ruhande banyemara ari amapoto mwayimura bibaye ngombwa ariko ari bishoboka kubera yuko ubona bangamye mu muhanda n'imodoka zazajya ziyagonga kandi imodoka iramutse yigonze urabona umushoferi yabarengana kandi ipoto iri mu muhanda ariko reba urugero nk'iriya iriya iri ahantu heza ariko iyi ngiyi irabangamye n'iriya yo hirya nyine ubwo abo bahari ariko nyine turabyirinda ntago twajya mu muriro icyo gihe twari twabuze ubuyobozi bushinzwe iby'amashanyarazi rege kugira ngo bugire icyo bibivugaho ariko noneho bagize icyo badutangariza tuvugana na Kalisa Lozine ku munongo wa telefone uyakaba uhagarariye rege mu karere ka Kamonyi yavuze ko ngo ahantu bahazi ngo ntibateganyije ingurane ku baturage kugira ngo babe bahavana aya mapoto twarahasuye turi kuvugana n'abaturage bahasuye tubasaba ko twakwimurira nyine mu mbago z'ibibanza byabo kuko ubona barahubatse hararangiye ubona baragiye bubaka kugeza mu muhanda hari umuturage yitwa Kanyarwanda niwe yaratwemereye ati mushatse mwareba aho mwayimurira hano ku ruhande ubwo undi wo hepfo gato we yaratwangiye ko ducukura imbere y'igipangu cye kubera iki avuga ko atabishaka ngo keretse tuhamwishyuye ubwo sofa icyo dusigaje ingurane itangwa na itangwa na ministeri minekofini ingurane izo muri minekofini ariko biba byarizweho neza project runaka igiye gukorwa ahantu ikakorerwa inyigo hakagenwa nyine agaciro k'ibizangirika bikoreshejwe minekofini kuko iki cyaba ari project tugiye gukora ni rehabilitation bumvikane ari abaturage bakwemera gutanga aho twimurira izo foto ari akarere kakadufasha kuyumvisha kuko urebye n'akarere kaba kabifitemo uruhare kuko bubakira umuhanda pe yavuze ko akarere kagomba kugiramo uruhare rugaragara kakabyumvisha ngo aba baturage kuko ngo aya mapoto ni aya kera cyane mu mwaka w'1990 kandi ngo aba baturage bubatse mu muhanda ibi ngo byakagombye gukemurwa n'akarere gusa ariko nubwo avuga ibi wibaza uburyo nanone bashaka kuba bashyira ku ngo z'abaturage nta ngurane babahaye cyangwa se ngo babe barabateganije
mu gihe bo bagomba kuvuga ko bagomba kubaka babonye ingurane. Celeste na uyirusha maboko, BTN TV. Umakuru hari kuvugwa hanze Rwanda igihugu cy'Afrika y'Epfo cyatangaje ko umuntu wa mbere muri icyo gihugu yasanganywe ubwoko bushya bwa coronavirus hakaba hari umugabo uherutse gusura igihugu cy'Ubutaliyani ari kumwe n'umugore we ibi bitumye umubare w'amaze gutangazwa ko banduye coronavirus ku mugabane wa Afrika ugera ku bantu 27 Algeria niyo yugarijwe cyane irimo abarwayi 17 gakurikirwa na Senegal irimo abarwayi bane uwo mugabo n'umugore we bo muri Afrika y'Epfo bafite abana babiri bari mu itsinda ry'abantu 10 basubiye muri Afrika y'Epfo bavuye mu Butaliyani ku itariki ya mbere y'uku kwezi kwa gatatu nk'uko byatangajwe na Minisitiri w'Ubuzima muri Afrika y'Epfo. Minisitiri w'Ubuzima yongeyeho ko uwo mugabo na muganga wamupimye bishyize mu kato. Minisitiri w'Ubuzima w'igihugu cya Afrika y'Epfo kandi yavuze ko itsinda ry'abaganga boherejwe mu ntara ya KwaZulu-Natal mu burasirazuba bw'iki gihugu mu gutahura abantu bagize aho bahurira n'uwo mugabo ndetse n'uwo muganga wamupimye. Nandi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda, Perezida wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara kuri uyu wa kane yatangaje ko ataziyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu kwakira uyu mwaka. Ouattara mbere yari yavuze ko haziyamamaza mu gihe bamwe mu bakomeye bagiye bahangana mu matora bazaba bongiye kwiyamamaza. Mu ijambo yagejeje ku baturage ari mu ngoro y'inteko ishingamategeko muri iki gihugu, yavuze ko agiye guha ubutegetsi abayobozi bashya nyuma y'imyaka 10 abugiyeho. Muri Mutarama uyu mwaka Alassane Ouattara yatangaje ko agiye guhindura itegeko nshinga mbere y'uko amatora yo mu kwakira uyu mwaka 2020 atangira. Yavuze ko izi mpinduka zigamije gutuma itegeko nshinga rirushaho kuba riboneye nubwo atigeze abitangira ubusobanuro bwimbitse. Abatavuga rumwe nawe bamushinjaga ko guhindura itegeko nshinga ari inzira yo kubigizayo ashyiraho imyaka ntarengwa umuntu atagomba kuba arengeje. Ibintu bishobora gukoma mu nkokora Laurent Gbagbo na Henry Konabedi bashaka kwiyamamaza. Perezida Ouattara wagiye ku butegetsi mwaka 2011 nyuma yo gutsinda Gbagbo bivugwa ko mu gihe yaba atongeye kwiyamamaza azashyigikira Minisitiri w'Intebe we kuri ubu. Ahantu dusoreje makuru twari twabateguriye, reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutseho. Kuri uyu wa kane umujinya wari wose kuri bamwe mu baturage bitabiriye urubanza rwa Zaina na bagenzi be bashinjwa gukata igitsina cya mugenzi wabo rwabereye umurenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge. Ubugome bwakomeza kwiyongera njyewe ikintu nasaba Leta y'u Rwanda, ku myaka yanjye mfite sindi mukuru ariko ibyo mbona birambabaye nuko kwabajya bazana umuntu wakoze icyaha ahantu aho ngaho yagikoreye natwe tukamutera amabuye agapfa. Na bamwe mu baturage batuye umurenge wa Byumba mu karere ka Gicumbi barasaba ko Leta yakagombye kubishyura bitewe n'uko ngo abahawe isoko ryo gucukura ingarani bangije imyaka yabo. Buriya urabona se urabona nk'uwo mwaka ushize ibishyimbo byeze nabi nta kintu dufite, ubu se ibyari kuzaturengera ejo bundi urabona babitabatabye, ubu se turatungwa n'iki ahubwo. Hanze Rwanda igihugu cya Afrika y'Epfo cyatangaje ko umuntu wa mbere muri icyo gihugu yasanganywe ubwoko bushya bwa coronavirus akaba ari umugabo uherutse gusura igihugu cy'Ubutaliyani ari kumwe n'umugore we. Naho Perezida wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara kuri wa kane yatangaje ko hataziyamamaza amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu kwakira uyu mwaka. Ndabashimiye twabanye muri aya makuru, nshimira na bagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura ndetse na Joseph Niyonzima wamfashe ku buhanga bw'ibyuma, njye na Liliane Iradukunda, Imana ibarinde.